Izi perezidansi ndazisubiriza yawe. Ahubwo se wenda kuzi. Ugiye. Oh, baby, bimeze bite? Ah, baby, rero se ntabwo ushaka kumureba? Baby wawe ninde ariko? Oya se kandi utabinkora. Ariko ubusore bw'iki gihe mwabaye iki? Ubonye mpagaze hano utumindura chéri wawe. Ese tuvuga ko nje nkakuta chéri tudasanzwe tuvuga? Yakoze umuntu yenje guhura nawe murasa, ariko ndabona atari wowe. Kubera iki se wavuga ko atari njyewe? Kubera ko mbona uwo nsanzwe nzi atari wowe. Oya, ni njyewe, si ubwa mbere tuje guhura se. Bamuhunkweya sinjya nkundana n'inzanga. Aho ngaho nawe utangiye kurengera. Gashira amenyo bamumbwetewe. Ahubwo mva imbere chéri wanjye udasanga mpagararanye nawe. Ngo usa n'uhamagara uwo chéri wawe urebe ko atari njyewe. Oya. Ntiwumve ibyo nakubwiraga se? Ndahamagara ribu rero. Kubera iki se kandi? Bivuze ngo umaze igihe umuneka umenya ko ari umukobwa wazaza guhura. Turamwicuza kuyobya umurari hano. None se namwishingira n'ubwenge bwo gutwara telefone ye? Urumva hari igitangaje? Mu byerekeranye Kwica umuntu nyine ugatwara telefone. Nawe rero ndabona uko nari nkuzi bitandukanye n'uko ndi kukubona. Bamenye bayo wowe nzi hehe? Ariko mana yanjye, ntunyumvira n'amajoro narara. Wararaga ugira ati Ndinze. Ndagusarura nyine. Ubundi nibyo nari ndimo nuko mbona biri kwanga. Bishatse kuvuga ngo Izi perezidansi ndazisubiriza yawe. Toka satani. Waruje uzitwaje? Yego, maze navuye mu rugo nyweye n'akanini. Wowe waramunetse pe. Gusa mu bintu nigeze mubwira wigeze wumva arimo gusambana? Bwira ndariko. Papa wawe. Bo. Nyine uwo muntu wawe utaye wigeze wumva umubwira ibintu byo gusambana? Kandi wabona ibi bintu biza gukomera. Mera kabiri se ahubwo namaze no kwandikira polisi. Nizera ni ngewe switi hati. Ubwo nyine kuba uri hano ndayibona, ariko uwo nashakaga si we umpagaze imbere. Uze ngo hari undi mwari mwahanye gahunda utari ngewe. Ahubwo se wenda kuzi. Ubu ugiye kunyihakana kandi navuye mu rugo tumaze kuvugana. Uvugana nande wangurutse aho? Abakobwa bari abakera. Sasa waje guhura n'uwo ubu ngubu se kaka utamusize iwanyu? Yari iwiwe. Nyine aho iwiwe ntabuze. Ndahazi, none wari ugize ngo. Naba ari we ujya kumena mw'ibyo binyegeri nyine. Kashitani twana duto namwe se mwagiye. Twana duto we pe turabona unduta. Niba muri burage wawe. Nakwiyamye kandi mushaka ko nongera kukwiyama, nakwiyamye nagurishire wanjye. Oya we, n'Imana ibibyumva nava n'unguhitanye. Uje nkubwira se nyuma yo kuhitanyishira wanjye nanjye uragira ngo umpitane. Akoshero wawe uri kurata itari nge nini. Reka mwereke ifoto urebe ukuntu ari bogari. Mbese uwo nguwo si ngewe nyine? Oya se. None se ko mbona wananutse aha ngaha? Gutya nahoze ngana nuko iyo foto nayikoresheje AI. AI itanga agatuza kangana gutya. Bitewe n'ifoto ushyizemo iragatanga. Uze ngo nyine ushyiramo ifoto isanzwe ifite agatuza. Yego. None ibyo ngibyo niba ari byo karashobotse. Ya, ahubwo urabona kariyongereye. Nanjye ngo naronse amabogari. Ipu nta musore ukurimo.